Uryamye uhaza ukira. Ibitoki nakubwiye mbese wabitetse? Ibitoki. Wabitonoye? Ibitoki nabishyizeho, dore biri gutukura mama, rwose mba nakumva. Ni uku nguku nakubwiye. Reka nkubwire, urananiwe. Si gutyo. Nakubwiye kubitonora Niko ugashyiramo amazi. Tujya ngo tuzajye tubiteka Inde? gutya. Inde? Twicara mwarimu. Ubwo urakomeye mu mutwe wowe. Twicara natubwiye ngo tujye tubiteka. Mwabikumena. Ndi gushya mama. Ibi ni ibiki wowe? Bino ni byo twarya? Nibyo biryo biryoshye. Reka nkubwire. Tonora, fata icyuma utonore, fata icyuma utonore. Ntabwo ibitoki babirya n'ibishishwa gusa, urumva twaturiye intungamubiri. Ujye no mu karima k'igikona, ugenda ujye gucamo utuboga uzane ushyiremo. Gira vuba, ndaje. Kasi mama, buriya arabona mama wowe. Niko gicuma wanjegera, gicuma wa bwobo, ngwino hano se nyine. Ubundi nk'iki ngiki bakijyanaga umuntu wakuzanye niwe wampemukira. Ntabwo biba bizi ibintu byabavanye iwabo bibazana gukora. Gicuma wa bwobo, ngwino hano vuba. Nari nkwitabye bahuza muraho. Mva imbere n'ibyo bikise nyine, banza umve imbere byo gukora, bagira vuba, mva imbere. Vuze gute? Ntabwo urimo uranyumva, ntabwo urimo uranyumva. Ngende ngende. Genda se n'ikindi wanjye bitu. Ubundi wakuzanye niwe wampemukiye. Agatsinda agira ngo nta bwenge bukiza, uba wicisha inzara amatungo yanjye. Si kwa kugira ngo mburire amatungo yanjye we nakubura nk'uwakuzanye mukajyana, nta soni. Ubona kuko kwambura. Hehehe, uba ubona ndi nyoko ku buryo ubasha kuntera isesemi? Ntabwo uzi icyakuzanye hano. Babuze kuko mfe. Ntukantera isesemi. Ubundi ntabwo uzi icyakuvanye iriya yose ukaza gukora hano? Ntabwo ukizi ku buryo ujya kunyicishiriza amatungo inzara? Yewe, reba. Umva nkubwire, kuri ugutwi ugutwi nkubwire wumve. Reba uburyo zishishemo koko ubu. Ziba aho ngaho, ziba aho ngaho. Zakora Se iki koko munyurwa? Uzi ko wagira ngo ntabwo unatekereza? Umva nkubwire, ndavuze ngo guhera uyu munsi inka zanjye ujye uzahirira uko bikwiye, urumva? Dore nasanze n'amata wakamye yaragiye mu bwoya. Ubundi ugira ubwenge? Waje kunyangiriza hano cyangwa? Nisege ngira ubwoya, ni inka Ni zigira inka nyine. ubwoya. Nose kuki udakama neza? Eh? Simba yanjye ni urudodo ntirwuzuye. Ubundi uwakuzanye hano ninde? Yereka nkubwire, nguhaye amahirwe ya nyuma, utisubiyeho uzasubireyo wavuye. Uranyumva neza? Ntabwo naje gukina nawe. Ntabuje mbakorera neza kuri gahunda. Ubwo si intandaro yo kuzanyambura amafaranga yanjye koko amezi 5 arashize? Ngo tukwambura? Eh. Ubundi se tutakwambura, urabona ari igice ukora cyatuma tuguhemba? Ni igice uba wakoze. Ndabibwira databuja buri munsi. Ahubwo nawe muzajyane. Urantuka, nzakora iki ko? Ntukaze kuntera isesemi we, urumva? Amarira bararize twarayabonye, naho we ntukaze kuntera Mama. isesemi. Ahubwo mpaguruka imbere, mpaguruka imbere, genda, genda mu kazi kawe, subirayo. Icishije bugufi. Subirayo, ntabwo urimo urumva ibyo nkubwira. Mbabarira. Haguruka ugende, umva, gira vuba. Haguruka, haguruka, genda, genda mbi. Wabitera isesemi gusa. Njye nta muntu uza kuntera impuhwe mu mutungo wanjye, nta soni. Wumva imbere se ahubwo. Joriji azi ko nakubyaye ari umuhungu umwe. Ibipantaro birasa bite noneho ko utafuze? Ipantaro ni iby'abasitari hano, izi ni deshire, zimwe twa deshire mba. Reka se, ni iby'abasitari njya numva. Eh, Ariko noneho nta n'utuvuta wisize, reba ukuntu usa. Wagiye ukajya gukaraba amazi, ukisiga n'utuvuta. Nabyutse nyine, batonde mbanze aho bigeze. Byari byageze. Ndashonje cyane rwose, mama. Wajya ujya no mu gishanga ukajya kuroba udufi, noneho bimeze bite mbwira? Wabiretse, uzi kamuzinzi ibintu yarankoreye se? Kamuzinzi urya muhungu ujya uhinga, ujya uhingira kanamugire, aramfasha nzubika mu mazi ndasoma. Uwo mukubitwa n'inkuba yaranyiciye umwana. Eh. Eh? Kandi Yaranyishe, kandi nanjye ujya kujya kukuragirira za ngurube. Ariko ya ngurube yarabwaguye utubwana dutatu, kamwe nakonyeje mu gitondo. Wagize ute? Kandi Ngo wagize ute? Nakonyeje, nagafashe nka nyina nyine irakonsa. N'akandi nahaye bizu nyine nagakonsa. Ngo? Kameze Ako wowe wabaye uti? Kameze nyine. Ngo wagahaye iki? Bizu ni iki? Bizu, hari ukuntu nyine ufata umunwa ukawuhuza mu munwa, ni nk'uko navuga. Ako we gatsindwa n'Imana, ngo ntiwasaze wowe, kandi wa mwana warananiye, urica. Nagiraga nkwereke urukundo nyine, nanjye kazankunde. Ibintu. None se ubwo barwerekana gutyo ngo ibiki, ngo bizu, ngo biki? Akabizu nyine ni umusore tuba turi kumwe. Ariko banza urebe ukuntu uba unasa kuko nubwo turi abakene koko. Ibyo bikweto sibyo, uze gufata rwa rushinge, ariko ubu ntabwo washobora wowe kubyidodera. Uzajya ubona tuzatubona amafaranga uko ubu yahe tuyakuye he, kureba naho nahingaga noneho harumbye. Ushinge se ko narutaye? Uje kunsura? Yego mama do. Karibu, karibu. Aho neza neza kazi sisa. Ni amahoro se? Niko muri aho? Turaho. Mama wanyu ari aho? Yaraho. Wa mukuru wawe se washatse? Nawe ameze neza. Ubwo ararumenyereye? Ehe, ameze neza ubu Ariko ngubu. numvise ngo ni abakungu cyane. Yehe. Iwanyu ntabwo, iwanyu mwarakize. Cyane, ubu ngubu noneho gahunda mfite, mama Jo. Ubu ngubu ngenda kujyayo nkajya nirirwa ninywera amata, uzi amata abayo? Yego, mwana Ehe, w'abazigaba. bameze neza, barashishe, bameze neza, njye nirirwa ndya ibijumba Yego, mwana by'inaha. w'abazigaba, ukajya kuba kwa mukuru wawe, kwa Cyane muramu wawe? rwose, ntabwo rwose ngiye kuva inaha. Ubwo ntugiye kumukura mu rugo? Oya, umukobwa usutya. Yego, reka. Eh? Rero wapi. Ngiye kwinywera amata, nicyo kizaba kinjyanye. Ujyanywe no kunywa amata? Ibijumba by'inaha, imyumbati, amateke bimaze kungera aha ngaha. Aramutse. Ni wa muhungu wanjye Jore. Mama, bya biryo bambwiye ngo duhishe. Ibihe si ibiryo? Nasanze nta munyu urimo, numvaga bashizemo. Ibiryo bihe se? Eh? Uyu mwana wanjye rero ari haruguru. Ngo? Ari haruguru bya bindi Uyu mwana rero twashoboye. niba asigaye yaratewe n'abazimu ba hehe, niba yaratewe n'imandwa za hehe, Mana, simbizi, abadayimoni. Bigiye Ntabwo nta gushirira. mupasiteri wandangira, asigaye avuga ibintu biterekeranye. Haguruka. Bigiye gushirira, birimo nta munyu urimo. Haguruka. Ngwino mbikwereke. Ugenda. Asigaye avuga ibintu biterekeranye. Ngwino mbikwereke. Uyu mwana amaze no kunanira. Singibi aho twabiye. Ibihe ugenda mu izina rya Yesu. Uriya mwana asigaye avuga ibintu biterekeranye, niba ari nyabingi, niba ari umuntu wamuroze, simbizi. Ariko njye numvaga ari kuvuga ibintu bisanzwe. Oya, nta bisanzwe avuga. Yakubwiraga ko ibiryo nta munyu urimo. Reka da, buriya ahubwo aba ari gusaba ibiryo, niko bisigaye, niko asigaye Watetse bisaba. agatoki se mu majo? Reka nureba ko urutoki dore rwaracutse, dore nta kintu kikibamo, dore shwi. Ya, ubu narinje no kurahura, ariko eba ndumva mutetse, reka ngende ndiye. Eh? Nta kintu turateka. Ubu ntabwo mwatetse. Mwebwe ntabwo muzi ko umugabo yarantaye, nta na n'uriya mwana, dore nta kiniga, twabuze n'amafaranga, ubukene ahubwo. Tujye kuri mama wawe, niba hari akantu yaba afite rwose adufungurire, ni ukuri. Mama wanyu ubwo yakize, ubwo mukuru wawe amaze kubakiza, ni ukuri. Yaguha ibijumba ariko. Eh, Ibijumba byo turabyejeje. Noneho reka tuguhe umuriro, sibyo? Icyo kurya cyo nta gihari. Mwari mucanye? Twari twotaga, twari ukota. Reka tuguhe umuriro, byo turawufite, cyangwa se waguteze ikibiriti. Oya, genda ndahurira. Wapfa kubirya nta munyu urimo, mama. Umwana ararwaye, umwana urwaye. Mwiriwe, muramutse George. Mwiriwe, mwaraye? George we, nabyutse nyine. Mukecuru arambwira ngo nze mbangurize inkoko, ngo hano ngo bamufite ngo isake ibangurira inkoko zose za karitsiye. Uracyabanguriza inkoko mwa? Ndacyazibanguriza kuko njye nta mbaraga mfite yo kuyibangurira. Reka, reka sha, reka nkwereke. Ni ukuri kw'Imana. Reka nkwereke, reka nk'icyuma, reka nkubwire rero, reka nkubwire. Mbese nese uragira ngo niwe ugiye kuyibangurira se? Ngayibangurira ariko utayijyana. Yego. Nese niwowe ugiye kuyibangurira? Oya, reka nkubwire, mama yansigiye angahe umufaranga aho ngahe utatu, umufaranga 300, 300 yagura iki? Ibiraha, amandazi, gende. Tete vide peti, amavuta, inyanya n'utubado two kuyirisha. Dore mfite n'icyuma, ahubwo zana hano nkwereke. Uzi yuko uri umuntu muzima? Icyo gitekerezo nyine nagitekerezaga nyuma y'iminota. Merci, merci.